uracenza umuntu ufatara we nta makuru ufite ahubwo we warahobagiye ariko mwana niba ufite inspiration yo gukora akantu washaka ivi akadukorera akantu akankorera akabiti gatazi utariyo mwana wamamagaye twandika ko yanze niba yari ngiye kumamagara se mwana ngiye kumamagara amagara twumve mwana ko yaba hari ndabizi batari bajya gahunda nyinshi ni umusitari se mwana bimeze gute se ari home cyangwa uri studio mwana nkugereho ukore ka kabiti kazima se poa bro Bawa katago. Karami boss. Bwana mzuri. Sawa watu zanicho kumasi. Tuzanicho kunywa. Abasi tujya kazi. Ashaka kugura ikibiti gikaze byatari. Kamwe mushiremo kakabiti noneho uvuga furonga wumve. Unda ko kagwamo neza nari. We mukubitiremo. Kadogo bite? Ni byiza amakuru. Ni meza. Wabuze se? Shana maze iminsi ndi mu rugo nyine. Amakuru save ko yabuze. Shana meza n'amaze iminsi atakiboneka ariko afite pressure nyinshi niba ari. Sha umubwire ndabipanga nyine nzamusure. Okay, sawa nta kibazo. Sawa. Twagiye? Okay. Yavutse ari kuzarirwa na nyina umubyara ariko kubw'iminsi yisanga ku muharuro akurabona abacubana bakabona inoti destination bakorakora ko kwicuruza ku mvugo ya fake abaturanyi bamuzi nk'ishinzi sexa ku ituru atita kuriwe polisi yamuzi kese buri munsi ku murenge Ewa ni neza kabisa Ewa nuko bitagomba Shamusana ndabona ni kwa neza mwana cyangwa kabisa we natse Ewa shampasi ambakaza je bantu kabisa Shasa basa rero ndumva nsa nk'umuntu naniwe mana so reka tuze kubakomeza nimugoroba ribise nani bamwaga kose so reka tuze kubasoza nimugoroba nare twanya tukagera mu Rwanda tuga sare kamurenzi rembo bana hano nimugoroba yewe nare tugeza hano natwe dutyo musaza maze iminsi ndi mu rugo tubari Malaye narakubuzana no kwishuri se Chano no nyine ubwo mbonye dusubirane mu rugo sone Yena yende kwerekeraho n'umupagiro mu gusura tu Yagenda base
Shamiruka ejo bundi hashize tu. nanjye ni uko nguko sinzi. Karibu brosha ikaze iwacu tu. Akoze cyane Stacy. Twanze. Abandi neza cyane. Nagaruka. Ni karibu iwacu bro. Abakozi kabisa. Kampamagare mama zagusuhuza. Mami. Wayisuhuza umushyitsi. Ishuri ni cyiza kabisa. Ishuri ry'imiruka yo kera pe. Wow, Stacy. Sashimi. Stacy, vieni un attimo. Stacy, nese ni umushyitsi ko tutamenye. Uyu mushyitsi ni umushyitsi wanjye turigana yitwa Evi. Murisanga. Murakoze cyane. Karibu mwisanzure. Murakoze cyane. Salama. Serge. Yego. Bobas. Ujya kutugura kantine? Yeza nyagasko. Gakonje byatari izuba rimeze fo. Kanore zirakonje. Kanonge agapeti. Agapeti urakazi? Bakana nawe nyine. Oya nyine ikintu Cyakora ubwenge kabisa. Izuba bikomeye bw'agahanga. Asa nawe wanyumvise mwana. Ana amakuru. Gikundiro yacu imeze itara. Sapo ejo bundi arimo arabusha amapenaliti. Nyamwere utazamena Saza wahageze se? iri ni igero rya Nyagasani. None ngo sha emva. Umusaza. Kabisa. Okay. Ko wagikonjeje cyane. Utacu umuntu ashaka. Ega hari izuba. Hari izuba Uzi ko ari nifasha akana kubarusha mwana. Wasanga Nifasha akana na kubarusha. wasanga mu myaka Nafata wasanga mu myaka ukiri muto y'amahane ntabwo urafata. Si kinini ndabahombeje. Okay. Sawa. Sawa muryohe. Sasa basi. Bafite story. Hano hirya umukobwa mwiza n'indererwamo wamugani wa yandiri. Ndererwa umukobwa. Ubwo se ubwo mbona narakibaza cyo ndi ko muri karitsiye nta mumbe ujya umucika araburi. Evi, hari utuntu nari mujyamo mu gikari, muramuganira na Stacy kandi mwisange. Mwisanzure karibu. Stacy, Sanje twari tuburanye rero Stacy. Cyane pe. Njye ku ishuri simeruka. Akanimero kawe ushose mwana. Man, imero ntayo mfite ariko uretse ejo nzagusinyira duhuye tuya dukina basket. Nzagusinyira tuvuye muri basket aya maduhuye. Aho tubona umuti wa saza. Uno muti wa danda. Urumva ko umuti wabaye. Ubonye rinyese? Ubu ngubu kawaye. Umusaza gukorera umuti. Amnoronga singo. Ariko rero umva nkubwire. Wo unatinzeho gake nagatamo sapasa kari nk'ibitego. Umwana atamo Ni mushito wacu rero bamwitagura. None umbonye umukobwa mwiza pe. Ajyane
Boni nawe ntugakabye abantu. Si neza se? Sisaba kwita ndetse. Banyita Stacy. Nanjye nitwa Boni. Boni, reka mbasige mani, reka tubasigane na Stacy tujye gukaraba mu kanya. Ubwo turabona nesha. Stacy ubwo ngo turi kumwe kabisa nawe. Ntabwo tuzabona na kesho. Stacy, nice to meet you. Nice to meet you. Urugo neza. Twenty. Okay. Gusa nanjye nararuguru gutya munsi ya zimwe. None se niba nakugoye wampaye nimero yawe. Andikaho Stacy. Shanyine reka nahe njye mu rugo bisha batanongana. Ndashaka ko nyine kubw'umwanya wawe wampaye imiganire nawe. Efi, uretse gato. Aha nigeze kumbwira ko ukunda Stacy. Shabro niko bimeze kabisa Stacy ndamukunda. Ariko nanone mutinya kubi simubeshye. Ku buryo mba numva niyo gahunda nta hantu ntayitungutse. Saza ko nabonye Boni yatangiye kumugira crush. Kandi Boni nawe byiwe urabizi. Ndabizi ariko mbona Stacy abizi ko mukunda kandi mbona azategereza kugeza igihe byumubwira. Azategereza. Abakobwa b'iyi minsi nto bazi. Bakunda ibyihuse bana. Cyane ko bimeze ariko reka twizere ko rimwe bizagenda neza bro. Akaba yabyemera tu. Sara. Man, ndabona isaha zigiye rero reka ngire mu rwayi ndasize ntatunganyije. Ubundi nanjye iyo beat fresh murandabura. Kutashe karesi cyane. Bana rero nasize ntatunganyije hano ko umuntu aba yabyutse mu gitondo sinzi iki. Turi kumwe se. Hano hari ubona gukora Wahamagara Stacy ra? Você tá me ouvindo, Bite? Meze neza? Ni Boni muvugana? Ku mugoroba se uraza kujya muri siporo ngo tuze kujyana niba bishoboka? Okay, nta kibazo buriya uraza kumenyesha. Sawa merci. Kabisa Imana ubundi tuza kubona. Alo? Sheri bite? Shanda aho nanjye ndabona nta kibazo. Okay. Anive se muri kwitegura. Okay, ngiye guhamagara Stacy rero. Okay, sawa. Okay,
Ni meza sheri, twaraburanye. Shadia, nanjye ndaho. Wari umeze neza ariko. Umeze neza. Okay, nakerewe kukubwira, ejo dufite gufita anniversaire ya Sandra. Nizere kutazabura. Ewe, dia, ejo mfite gahunda yo kujya gusura tante wanjye, ariko nta kibazo ndabyibuka nzaboneka. Gerageza rwose wiyaranje kuko utanabonetse byambabaza. Hanyuma rero ubwo ejo saa 9 zuzuye tuzahurira kuri Corina, hanyuma dutegereze tujyana aho bizabera. Sheri, ubwo gahunda ni ejo. Yego sha, tuzabona ejo ntari. Nawe urakoze. Elle court, la maladie d'amour dans le cœur des enfants de 7 à 77 ans. Elle chante la rivière insolente qui unit. kuva namenyana nawe mba numva narendutse cyane kabisa. Sinagukunda kandi nakunda kuva umunsi wa mbere menyana nawe. Ntabwo ndi bukubwire ngo utegereze igisubizo ntikivuye neza cyane. Urakoze nyine kuba amahirwe yo gukunda, ariko nakwibariza Evi mufana iki? Ivi just ni friend wanjye, ni musaza wanjye. Kasha, so rero urakoze kuba amahirwe mu rukundo, nanjye mugiye ko nzakoresha. Kandi nyine remember that kumukunda cyane. Dans son lit, les cheveux blonds, les cheveux gris. Elle fait chanter les hommes et ça. I gotta take a little time. A little time to think things over. I better read between the lines in case I need it when I'm colder. Hey. In my life, there's been a heartache and pain. The word around town is that you're back in town, and I try not to think about it. I try, but it's been so long, and I thought I moved on, but now I really doubt it. I do. I wonder why you even come. It's almost like you're having fun with me. But oh, if I set my eyes on you, it's unavoidable, I'll come undone. Oh, I thought you were gone for good. So why you have to pull me back? Should be you say you won't be coming back. Amakuru yawe y'ukana kera n'ukuri ndabona haranabyibushye gukomana. Subibona se? Mva we n'ibitsi bintu.
ariko Sandra wowe ntacyo ukeka hagati ya Stacy na Bonnie ko Bonnie ibyaba atari shyashya bahorana umunsi ku wundi. Reka mubwirize ukuri nanjye ndabaceka ariko byihorere n'ubundi muri Anive tuzamenya ibyabo n'ubundi abenshi bazize n'abakunzi babo barege. Ni nabyo okay Sandra nagusuye rwose twaganiriye byinshi noneho reka nawe hakiri kare ubwo gahunda ni yindi yo muri Anive cyane n'ukuri uzangoke kandi none se bro bya studio bigeze he? agenda gake gake kabisa ariko mu minsi mike Stacy ndakwizeza kuzana mfite studio ikomeye hano mu Rwanda cyane kabisa crash kandi muhaye ikaze no mu inspiration z'u Rwanda zigufasha uzaze nzagukorera ku buntu kabisa kanze nk'umuhanzi oya ntuzaze ko ntabwo uca amafaranga se Bro nyine iyo ndi kumwe nawe mba numva nishimye nuje mfite amahoro nanjye nuko Stacy asundi Stacy ugira umukunzi kubera icyo umbajije nta yindi mpamvu gusa abavandimwe nibaganira ku bintu byose cyakoze da gusa nyine ibintu nk'ibyo ntabwo ndabyinjiramo cyane gusa nyine hari umusore ndimo kureba imyitwarire ye biramutse bigeze uko bigenda nzakubwira. yitwa ndetse wewe humura nzakubwira bro nzakubwira nyine biciyemo nta kibazo kabisa Vivi mwise kumva